Uyu mwana nabyiruye namureze mukunza akabyirukanya ubwenge buvanze mu bwana nkanibaza cyane uko azaba bitinze agakura akora nabaho yatobye kondo ngo akurikiza ndakabaka iby'iwabo akabyita iby'iwacu nabyumva ngahinda nti ntabwo mbishaka ubusambo si bwiza umukunza atabeshya abayigira nabi ubwo hagati y'igisigo n'umuvugo wabitandukanya gute ko abantu nyine badukurikiranye batazi ngo yatandukanya gute igisigo n'umuvugo yafuhiraga umugore we cyane akumva ko abantu bose bagenda iwe cyangwa bageriwe baba baje kumwendera umugore sibyo ubwo ni ho afinsiga migani ngo kamenyero yenze nyina oya none surumba nimba umuhungu we yaraketse ko ahubwo iyo imaze impaka kubera ko yari umusizi yahise asiga igisigo cyitwa singikunda ukundi The Choice Live reka twakire umutumirwa wacu wa mbere ni fresh urarera cyangwa uraroroye uraturutse niba ari wabo urarimbye cyangwa urarera cyangwa uraroroye oya hari ikindi bavuze ngo ngurari ngo bavuga ko barimbye ngo kandi bararumbye barimbye urarumbye DJ mu ngenda rurimbye DJ mu yararumbye yewe ariko si urarumba baguteye cyo ndi kwibaza ubigire singira ngo harumbo bateye nk'ahantu akarumba ntiyere nyine mbwo ni muri ibyo bamwita umusizi murekatete umukobwa mwiza kabisa Chabre murekatete pe umukobwa mwiza namubonye kare ndavuga cyakoze ubundi kimwe gisobanuro cy'umuntu wiye ndabivuga bavuga ngo ikigali hari abakobwa beza hari inkumi nziza bafite umuco noneho akobre nawe urashaje inkumi ijambo inkumi si byakera mu Mose na bahura na muzehe bikagenda bitu. Muzehe kwizi. Ejo ndazanya bibiye ngo ni 2005. Ni 2005. 2005 iki? Ngo nibwo wavuze. Kandi nibwo yato eh 2005 nibwo yato irwanda. None se nkubaze ikinyarwanda wowe ntwoje mu ishuri kakiga. Ibyo twabyize muri primaire. Inkumi. Ubwo muri primaire babigishaga inkumi ngo ko zikora iki? None na za seru cyo. Bamwita umusizi mureka tete Brenda. Ibyiruka rya mahero babu ntabwo yigeze byiga. Nararyize turanakorana. Ninde? Ntabwo ari wowe. Uvuga hadi hantu mpora. Urasa neza, urasa neza cyane kabisa. Murakoze cyane. Wambaye neza. Murakoze. Bambore bankururiye n'inkweto wambaye. Rona umwari kugira ngo uzabone n'inkweto z'ubwabyo. Bisaba igikoresho cy'abazungu kandi gikomeye. Ariko reba difference. Ariko rero kandi nawe niko bimeze ntiyugire ikibazo. Eh nanye ndarimbye. Nanye ndarimbye. Mureka te umeze neza. Meze neza cyane. Bimwe bya Kinyarwanda. By'abanyarwanda cyangwa njyewe meze neza. Ongera ukireho sha. Reba umwari sha. Meze neza. Kandi ntugire ngo nuko yicaye anahagaze ni kuri bya bimeze. Sibyo ra. Ororororo. Ni kuri iyo ugomba kugira. Cyane cyane kitagase. Murakoze. Murakoze. Yari kutubwira uburyo ameze neza. Meze neza cyane ndashima Imana. Nari ngiye kukubwira nti kwibaruka amakiriro byasumbye izindi ngingo. Nicyo kimenyetso cy'uko nda amahoro kandi shima Imana. Ni ukuri kw'Imana. Yego. Kandi ni ukuri kw'Imana yaje kuko ari umwana ushyitse. Usobanuye igishinwa mu Gifaransa. Ngo kwibaruka iki? Nyine yasohoye ikindi gisigo kwibaruka amakiriro byasumbye izindi ngingo byasumbye indi ngingo byasumbye izindi ngingo noneho wibarutse umwana ushyitse ageze amahirwe yo kumuteruraho kabisa murakoze cyane ugiye kuzajya usobanurira Brenda mu Kinyarwanda abajya bavuga mu Ishinwa wambwire mu Kinyarwanda washyizemo kuko translator se ariko muri Google Translate. Eh muri ya Google what translate inze. Sawa. Eh hariyo yikoreye. Hari izo yakoze za zindi za Google. Uri umuhanga cyane. Nibyo yakoze neza. Ariko ubutaha muzisubireho. Neza. Urumva umuntu akora bitewe nawe yishyiwe. Ariko ntuka dusebye. Hagati aho ndashaka kwibariza rata. Muteze yombi. Muteze yombi. Ngira ngo namaboko bure. Namatwi. Ubwo hagati y'igisigo n'umuvugo wabitandukanya gute ko abantu nyine badukurikiranye batazi ngo yatandukanya gute igisigo n'umuvugo murakoze cyane ubundi ubuhanga bwo mu
gisigo bitandukanye cyane n'ubwo mu muvugo kamere ku gisigo kuko ari nacyo nazanye cyitwa amakiriro igisigo ni igihangano kiva ku mutima w'umuhanzi urugero njyewe Musizi Murekatete nkicara nkitegereza imibereho y'abantu ubuzima ko bumeze nkavuga nti ariko hari ikintu mbonye natangaho inama nahwituraho abantu se nabigishamo icyo nicyo cyitwa igisigo kwicara nkitegereza hanyuma ngahemba ariko hari icyo ngamije kwigisha hanyuma ikindi ibisigo bigira imvugo ndavuga ngo ijimije kuva na mbere hose ibisigo ntabwo ari cyagihangano wumva ngo uhite wumva ibintu byose urabyumva uko byakabaye keretse abantu babiziranye ngo ya ntabwo ari abantu bose babiziranyeho ntabwo bivuga ko hari utacyumva ariko ubundi gikunze gukoresha imvugo izimije ni ukuvuga ngo niba mvuga mu makiriro nti mama niho aseruka ambwira ati niba waragiye kureba aho bweze ubuki iwacu bazagukoshe nyitangira mvuga nti nakumiro nkaka wa musaza uvugwa mu gisakuzo wa musaza uvugwa mu gisakuzo ushobora kwibaza uti se ni gisakuzo kibibeze bite nuhite wumva neza icyo nashatse kuvuga ntiwavuka imvugo ivuga ngo ninge musize usiga ngo bagasigara basiganuza ibyo ni ibindi muri rusange ibisigo byabaga bijimije niko byakorwaga uko ibisigo byari bigamije kubika amateka y'igihugu amateka rero yabikwaga mu ibyo bisigo bageragizaga gukoresha imvugo ijimije kugira ngo hatazagira n'undi muntu wo hanze uza akiyongereramo muri ya mateka ibyavuzwe uko bitari cyangwa kongeramo ibyo nawe yifuza niyo mpamvu imvugo zo z'ibisigo zakundaga kuba zijimije yego hanyuma imivugo ni igihe tuvuga urugero Brenda afite isabukuru arambwiye ati Murekatete ndashaka ko unkorera umuvugo ku isabukuru yanjye ni igihe umuntu yagusabye gutanga ibitekerezo ariko n'ubundi wifashishije yanganzo y'ubusizi imivugo rero ni igihe ufite igitekerezo ushaka kubwira abantu waba ubigisha waba ubahanura waba ubaha inama runaka ariko mu mvugo itajimije mu mvugo yoroheje ku buryo umuntu uwo ari we wese ugerageza gukiranuka mu Kinyarwanda abasha kumva murakoze bivugwa se ko mu mateka ari indi musizi wa mbere wabayeho umusizi wabayeho mbere ari nawe dukeza cyane ni Nyirarumaga turamukeza igihe cyose kuko niwe washyize wazanye inganzo y'ubusizi ahereye ku gisigo cyitwa umunsi ameze imiryango yose icyo kisigo harakanuziho umunsi ameze imiryango yose avinsirira ba mamundeka bakibyara buhari ni ukuvuga ngo umunsi ameze imiryango yose yo ushobora kuyisoma uhereye ku mukara guhambere ukagira kwa nyuma utarumva ko bakoreshaga cya kinyarwanda nyine kijimije koko ku buryo avuga ya mateka undi muntu wari we wese utumva iyo mvugo ya gisizi udatori iyo mvugo ya gisizi akaba atabasha kumenya ngo uyu musizi yasize iki ariko kandi wa wunduza amateka wa wunduza ibyabaye ku ngoma runaka kuko ubwo icyo gisigo yavugaga abami ba mbere Gihanga n'umugore we Nyamususa akavuga uko baremye u Rwanda uko bahanze u Rwanda uko Imana yabahaye ubwo bushobozi bwo kurema u Rwanda ubwo atangira avuga ngo ikingo umunsi ameze imiryango yose uwo wavugwaga ni Nyamususa kuko niwe mugore wa mbere wa Gihanga yego umunsi ameze imiryango yose avinsirira ba mamundeka bakibyara buhatse wari kwitwa Nyiramugonde ye mugondo ugakomeza ni igisigo kiryoshye cyane ugisomye ukakomeza gukurikira amagambo yacyo kandi kibumbatiye nayo mateka subiramo igice gitoya ni nka za ndirimbo z'abashinwa uvuga ngo iraryoshye ongera icyo tuvugiraho gatoya icyo ni igisigo cya Nyirarumaga nanabikomozaho abantu benshi bakunze kuyita Nyirarumaga ariko mbishimira Imana kuko
umuntu wari we wese ukora ubusizi bushinze umuzi ku muco bushinze umuzi ku batubanjirije wifuza gutera ikirenge mu cyabo nubundi ntabwo yabura kubazi Nyirarumaga ntabwo yabura kubazi Alex Kagame ntabwo yabura kubazi Rugamba Cyprien nawoze mvuga ibyiruka rya maheru igisigo cya Rugamba Cyprien dukunze kwiga mu mashuri mu mashuri yabyirutse ngo twabana katwitwe tuwabo ngo ibintu nk'ibyo ngiye uyu mwana nabyiruye namureze mukunze akabyirukanya ubwenge buvanze mu bwana nka nibaza cyane uko azaba bitinzaga kurakora nabaho yatobye kondo ngo akurikiza ndakabaka iby'iwabo akabyita iby'iwacu nabyumva ngahinda nti ntabwo mbishaka ubusambo si bwiza umukunze atabeshya bayigira nabe da icyo ni igisigo nacyo ukurikira Brenda kunande ariko umvamo inganzo y'ubusizi ukumvamo uburyohe bw'ubusizi hanyuma se uwo bita Yuhi Mazimpaka we afite uruhe ruhare mu byerekeranye n'ibisigo Yuhi Mazimpaka nawe yari umusizi ariko bakavuga ko ari umwami warwaraga makaburo bitutse amakaburo ni ibiki amakaburo byari bisa bavuga ko ari bisazi by'umwami ni umwami wageraga ibijaga insinga za koronagaho Gore ibyo bita amakaburiro amakaburo amakaburo n'uwo ngo nta mwamu sara ahubwo rwara agira amakaburo yego babo bishyize ngo mvuga yiwabwa ariko none dore ko babo yari yaratwifati mwami we nta muntu usoze kugura umwami babo ni yari yaratwifati mu bintu by'ikinyarwanda ngira umuze ibyo bazi wirwoza ariko nanjye arije marumva mfite amakaburo icyo ntabwo ari ikibazo ni icyemezo ngeza ziraso mucyo ntabwo arwara amakaburo zirasota zikora naho hanyuma nuko yari umwami ari kurwara amakaburo yego Yuhi Mazimpaka rero bavuga ko yari n'umwami ufuha cyane rimwe ngo yafuhiraga umugore we cyane akumva ko abantu bose bagendiwe cyangwa bageriwe baba baje kumwendera umugore si byose hanyuma umunsi umwe rero nibwo yabyikanze yica umuhungu we Musigwa akeka ko ari umugabo waje kugira uko yigenda ubwo niho havuye insigamigani ngo kamenyero yenze nyina none se urumva nimba umuhungu we yaraketse ko ahubwo Yuhi Mazimpaka kubera ko yari umusizi yahise asiga igisigo cyitwa singikunda ukundi singikunda ukundi ibyo nkunze byose ntibimpira bijya gukungika iyo nk'ibyo nibwo yahise rero asiga icyo gisigo Yuhi Mazimpaka ubu iyo uri kuvugana n'abantu muri nk'ahantu tuvuge wenda atari abasizi nkawe ubu hari nk'ijambo uvuga bakaryumva Uzi n'icyongereza? Uzi icyongereza? Ubu ushobora gukora poem mu cyongereza ukayimanuka. Kugeza ubu ngubu ndi umusizi nyarwanda, ntabwo ndatangira gukora ibijyanye n'icyongereza ariko uko umuntu agenda yaguka, ugenda ubitekerezaho. Ni sawa cyane. Wasohoye igisigo cyiza, wenda hari igihe abantu nyine bumva ibintu cyangwa se ukabwira umuntu ko ikintu ari cyiza ariko ntabyumve. Cyangwa kugira ngo ni ukumunamareshya mugeni niko bavuga ariko ni igisigo cyiza pe cyiza nyine nabashije kucyumva nongera nyisubiramo nongera nyisubiramo ndetse ntekereza ko ari n'igisigo ababyeyi benshi bakwiye kumva by'umwihariko kubera yuko numvisha gihanura benshi cyaje gute inganzo yaje gute kugira ngo ukore kiriya gisigo urakoze cyane amakiriro ni igisigo kigari mu mutima wanjye kuko nahoze mvuga ko ari inkuru mpamo ni inkuru mpamo cyangwa se ni inkuru yabayeho ni inkuru mpamo y'inshuti yanjye ya bugufi inshuti yanjye ya bugufi yakundaga gukora bisanzwe nkabona umuntu ufite ishyaka n'umwete byo gukora umunsi umwe arambwira ati ndifuza kuganira nawe kugira niko dusanzwe dushyikirana ku kibi ubu bibaye umwihariko arambwira ati hoya ndifuza kuganira nawe cyane ikiganiro rero twagiranye nicyo kigize amakiriro cyari ikiganiro cy'amarira menshi cyane cyane ariko iriya nkuru yose uko nyibara mu makiriro niyo nkuru twaganiriye kuri yimeze neza rero bintera kwibaza nyuma yuko tuganiye ndavuga nti ubundi koko abana bava mu cyaro
bakirwa nabande bagiye mu migi runaka bakirwa nabande se bakora iki muri iyo migi bagiyemo se bitabwaho nabande ese ibibazo bagize babiganira nabande ibyo bibazo byose ndabyibaza ndibaza nti se umubano wabo nabo basize mu cyaro ho bimeze bite bimpomanga ku mutima bintera kwandika ari amakiriro mwumva Imana ishimwe ko twakiriye umuntu wakoze igisigo nka kiriya twanatangiye na Brenda twibaza nimba umuntu ashobora kumubyeyi gito ku buryo umwana we ashobora kumuvuga nabi cyangwa kumutangira ubuhamya bubi sibyo none igisigo amakiriro reka tubaze tukirebeho gatoya abantu banacyumve bumve ibyo turi kuvugaho iyo nkuru y'uwo mwana w'umukobwa ndetse n'abandi bagiye batandukanye uwo no wabashije kuvuga cyangwa wakubwiye ariko buri wese afite inkuru yo kuza cyangwa si yo kuba mu buzima reka tukiyumve ni igisigo amakiriro cya umusizi Murekatete turagaruka mu kanya Brenda wabyumvise ko ababyeyi gito babaho nawe uri makiriro makiriro nanjye ndi makiriro kubera ko ninjye mwana uzakiza umuryango ariko nabona nzi ko ababyeyi bavuma umwana wabo kuri none se iriya nkuru bayikubwira wenda we warayikoze twe turayibona sibyo bayikubwira ahubwo babariya mbere kubaza icyo kibazo hari nk'igihe abanyamakuru bo wicanye n'inshuti zawe bakakubwira nka story wayivuga nkaho ugasanga umushuti aravuga se kuki wamvugiye story nkawe nk'umusizi inshuti yawe nyine ikubwiye nk'uko story wenda akazasanga warayishyize nko mu gisigo ntibarakara cyangwa urabanza ukabimubwira hari ubwo kubera ko nk'abiya inganzo uko nayitwaye ashobora no kutamenya ko ari we navugaga ariko nk'uku nguku aba ari inkuru mpamo muraganira ewe urabanjira muganiriza muraganira kuko abasanzwe nabizi kuri umuhanzi mbere ati inkuru yawe yumvise yafasha benshi kuko ntabwo ari buri nkuru n'umuhanzi yumva ngo ahita abona igihangano ahubwo uravuga uti umutima wanjye wankomanze inganzo yanjye yankomanze inyemeza ko hari ikintu nakora kandi kitaba ari njye njyenyine gifasha cyafasha n'abandi benshi iyo ari inkuru mpamo rero urabiganira hari inganzo dufite oya shahubwo avugana umutima ahubwo usara ahantu babyigisha kumukobwa w'umutima wese babyigisha umuntu akuze azi mwese nkibariza wajya kugora abarimu barabyigisha kuba umukobwa w'umutima ariko numvise ari kampo abakobwa bajyamo bakabigisha abari wamara abari ubwenge igo kuko numvise ari amakampo bajyamo nyine ngo bakajya kwigisha abakobwa buryo ibintu nyine bitandukanye by'umukobwa oya uburere umwana w'umukobwa akurana abyirukana nubwo ahererwa mu muryango ababyeyi abamurera abo bakorana nibo bamuha uburere abyirukana akabukurana akazarinda nawe abo umubyeyi undi muntu yego nta hantu rero nziba mbyigisha kandi nta buriya biba bigoye yuko imbata yabyara ikimasa imbata ibyara indi mbata da urabutatanze urugero ko bica umugani ngo inka yankoronka igira inkomoko cyane rwose nibyo ushaka kuvuga cyane noneho nge ndikwiyumvira ibisigo gusa byaro ko ibyagiye cyane none se yaje biragoye yego rata uwo muntu akubwira iyo story ye we yayikubwiraga kugira ngo aruhuke yayikubwiye kugira ngo yisangize abandi wenda atekereza ko abandi babayeho nk'abo ko byabafasha yayikutageti yariye kugira ngo ayikubwire kwari ukuganira twaraganiraga nk'uko n'abandi nshuti na Brenda bambwira ati ariko hari ikintu kindemereye ku mutima nshaka kukuganiriza kuko nkwizera kuko nkugirira icyizere ndumva byatuma nduhuka we yayinganirije rero nk'umuntu w'inshuti ye bisanzwe nyuma rero nibwo nanjye umutima wa nkomanze ndamubwira nti ariko hari ikintu inganzo yambwiye kandi cyafasha benshi iki gisigo yaracyumvise aratangara cyane n'uburyo uriya mwana ubarwamo inkuru ari njye uyikina namwise makiriro hanyuma nkabihuza n'amakiriro byaramutangaje cyane bikomeye niho zubera umuhanga niho zubera umuhanga kabisa iki gisigo ahubwo dore uriya mugabo yaje kungisha inama urikumva ngo yaragize ikihe kibazo batatu icyarimwe ngo bagiye kugenda muri materinite
I'm going to go to the house. Twatwarashize nibyo icyo gihe ariko iyo nama yabereye igikondo batatu ubwo ni abantu muri famiye ye nyine twahuye ngo wagiye kubyageza eshatu icyarimwe awe shamu kubyageza iki se kubyageza nabyo bijemo yarafite inka zihaka okay eshatu nibyo imusore ntiwazamuvamo twigumye mu gisiga hanyuma rero ubwo ngubwo uwo mukobwa bakubwiye story aratungurwa ukora kirya gisigo. Ari umukobwa nta gitsina cyo twavuze. Ni umushuti. Ni inshuti yanjye. Ese n'abahungu nabo baricuruza we? Kuko ubutumwa bukubiye mu makiriro burareba abantu bose. Baba abakobwa, baba abahungu, baba ababyeyi, ababyeyi b'igitsina gabo, ababyeyi b'igitsina gore. Kuko nuko iriya ari inganzo ariho yaboneje ntabwo bivuze ngo nabava mu cyaro bazi Kigali gusa hariho nabava I Kigali bajya muri Amerika cyangwa no mu bindi hari nabava I Kigali bava igikondo bajya wenda mu mujyi yego ni nabo benshi ni nabo benshi kubera ko usanga ababyeyi b'I Kigali ya nibo benshi kuko nange wenda mfite ama story mbanzi usanga hari ababyeyi b'I Kigali sibyo aba yarakuze nyina kuri I Kigali atashata arakoze wenda akagira ibyaga akabyara umwana ariko ntabane nase sibyo se none ugasanga umubyeyi ntakora wa mwana warakuze ariko bose bakuriye Kigali so ugasanga umwana we ni umugomba ibintu hafi ya byose kandi arabi Kigali atarwa ngo kuyavuye no mucyaro ugasanga umwana abaye ubuzima atibereye habereye habandi bantu nyine we yari yibagiwe tu cyo ni ikindi kisigo eh cyane ngenda nabazi kanda kubwira umushobora kuganira cyangwa uzanafata ugende muri bano bakobwa baba ari mu muhanda sina bakobwa gusa n'abasore abajura abusanga nyine bari mu bintu nyine biterekeranye aragura ati ibi ntabikoze se ati ariko ari undi mukobwa nimba ari indirimbo yakoze nimba ari iki twakiriye avuga ngo ni ntabinda yasuragira ngo abanye batunyishe iki ibintu nk'ibyo ngibyo so urumva rero ntago ari mu cyaro gusa no mu mujyi birakunda ukimara gukora ikintu gisigo hari feedback wabonye z'ababyeyi oh nazibonye nyinshi cyane zagiye zinkora ku mutima n'ubu ndazitekerezaho tugiye kurira ndazitekerezaho nkumva umutima wanjye uragize ariko ababyeyi benshi bishimye ababyeyi benshi hariho nk'umubyeyi wambwiye ati yaba byashobokaga nk'abo bana bose nkababona nkababera nyirakuru ndamushima cyane ni mama muri Zaboro Mari akina mu ndamutsa yambwiye ati ngewe rwose ndemera kuba nyogokuru wawe mu kigwi cy'abo bana bose nabandi bose benshi ntarondora hari ubutumwa buri kuri YouTube ku gisigo bunejeje cyane abantu benshi bambwiye batumvugiye inkuru abandi batumvugiye ubuzima abandi uvuze ubuzima bw'umuvandimwe uvuze ubuzima bw'inshuti nakiriye ubutumwa bwinshi kandi bwiza bumbwira yuko aya makiriro yari akenewe abantu bari bakeneye aho gukura amakiriro Imana ishimwe rero yanyujijemo amakiriro byanejeje cyane. Nuko Imana ihimba. Urasenga? Ndi umukristo. Usengera he? Ndi umukristo gusa n'idini nta. Okay. Utandukanya gute Imana y'Abanyayisraheli n'Imana y'u Rwanda? Ubundi mu ndangagaciro z'Abanyarwanda, indangagaciro ya mbere yari ukubaha Imana. Imana rugira, Imana rwagisha, Imana rurema. Mu muco ibyo dutozwa no kubaha Imana ni indangagaciro ya mbere ibyo rero nibyo nge nubaha kurenza ibindi byose ibindi biza byunganira ya ndangagaciro n'ubundi dutozwa yo kubaha Imana okay ni sawa cyane ngira ngo nana n'igihe kibakirwe na kiduceka Brenda ariko twashishikariza abantu kugenda kuri YouTube ya umusizi Murekatete bakareba igisigo amakiriro ni igisigo cyiza cyane gishobora kugufasha ukagisangiza abandi n'abandi kugira ngo nabo bumve uko ubuzima bumeze bumve inkuru z'abandi bumve hari nabo ashobora guhituka kubera
kino gisigo muze kugenda mu gishake uba wumva nushaka umugabo nukora ubukwe uzakorera igisigo umugabo wawe mu bukwe urakoze ntaragusubiza icyo kibazo hari ikintu ushaka kuvuga nandika kino gisigo nashingiye ku nkuru y'inshuti yanjye ariko hari inkuru za benshi zimeze zirye ibazaga ubuzima turi hano mu mujyi uyu munsi wa none hari abana benshi babayeho barye nibazaga ngo babayeho gute aricyo nagaragaje hari ubuzima nagaragaje mu makiriro uvugwamo yarabayemo ariko hari abandi babubayeho muri ubwo buryo ikindi nashakaga no guhitura cyangwa se gukebura abantu bumva ko umuntu uvuye mu mujyi mu cyaro runaka agiye mu mujyi runaka yahiriwe we nta mahwa muhanda we nta migozi muboha abantu rwose basangize amakiriro inshuti abavandimwe kugira ngo buno butumwa bugere kure kuko imibare minini namaze kubona iranyereka ko ari ubutumwa bwari bukenewe ari ubutumwa kandi nange ubwanye ndihamiriza ko ari ubutumwa bwamvuye ku mutima nubwo bwanyuze mu nshuti yanjye rero ndagira ngo nsaba abantu bashyigikire muri ubwo buryo ariko kandi ni n'igisigo kibimburiye byinshi maze iminsi nkoraho bifite inkuru nk'izi nk'iyi ngiyi iri muri makiriro muri gahunda yanjye nise bibemo ubirimo nibwo uzagira icyo ubikuramo hari izindi nkuru nyinshi rero nyuma y'iyi ngiyi ya makiriro bazabona hanyuma ku munsi w'ubukwe bwanjye rero bizaterwa n'uko nzaba niyumva nukuvuga uwo tuzaba tugiye gushyingiranwa ibyo byiyumviro n'ibinzamo inganzo nayo igahaguruka nzayikundira musingize mutake sinzigera rwose bizamatsiko hera kuba ufite ubu ngubu twumve ubu mfite ubu ngubu mfite abakunzi nawe ufite umukunzi umwe nitegura kugira umugabo nta uhari witegura kungira umugore cyangwa ngiye nkamugira umugabo ubu mfite abakunzi gusa cyane ngiye kubaza akabazo ariko kwihorere unzanemo reka oya ibyo si iby'i Rwanda ntaho mbiza nisaba cyane murekate reka tugushimire kandi dukomeze dushimire inganzo cyangwa imana n'ubundi gucishamo iyo nganzo kubera yuko bifasha benshi ntekereza yuko umuntu wese uri bufate time akumva kino gisigo cyangwa akagisangiza abandi hari uruhare cyangwa umusada abagize ku buzima bwa benshi nyabuneka ubusizi njye nkora ni umuhamagaro nayo mpamvu nifuza ko banshyigikira mu minsi iri imbere rwose ndagaruka hano hari ibindi bintu byinshi naguye byinshi naguye nafatanyije n'ubusizi singiye kubirondorera hano ariko aya mashyiriro ni intango ya byose kandi byiza ubwo rero abantu njye ku mbuga nkoranyambaga zanjye YouTube channel yanjye yitwa Umusizi Murekatete Instagram nayo nuko Twitter nayo nuko TikTok nayo nuko ndetse n'izindi mbuga zicururizwaho umuziki Amazon Spotify Audiomack ibisigo byanjye byose biriho naya makiriro yasohotseho yaramaze nk'icyumweru ariho rero rwose banyarwanda ndabasaba umusanzu wo gushyigikira uyu muhamagaro ndimo wo gushyigikira iyi nganzo uyu muyoboro imana yashyizeho ngo njye inyuza mu butumwa bwo guha abanyarwanda n'abatuye isi yose imana iguhe umugisha reka twongere turebe igisigo cya umusizi Murekatete cyitwa makiriro kiri kuri canoze zigiye zitandukanye mwagenda mukakireba shimira isibo hano ni mu rugo yego ne iki gisigo nibwo ubu ngubu gitambutse kuri televiziyo kuko cyasohotse mu gitondo saa mbiri nibwo cyagiye kuri YouTube ni televiziyo ya mbere rero igitambukije mwakoze cyane murakagwira nukuri turakagwira nk'ubwo yabwinka murakabyiruka nk'ubwatsi bwazi impamo y'Imana goma bure nishyire mu byubu twumve turakagwira nk'iki ubishyize mu byubu ibyo si iby'i Rwanda turakagwira nk'abakobwa mu kabari ubu niko
ubu kumvugo yubu turakabwira nka akobwa mu kabari niba usigaye wisangira mu kabari gusa turakabwira mu kabari bwe numakano yiza twaye ikibazo uri guhita ubishyiramo ibintu byo kugira gutya kandi ibintu ni ubu ni urakose DJ mu bidukorere reka duherekeze umusizi mureka tete tumushimire kandi tumushyigikire kubera yuko afite byinshi adufitiye mu bubiko tuzamushyigikire The Choice Live.